Mwirinde ibisindisha, mube maso, kuko umurezi wanyu Satani azerera nk'intare yivuga ashaka uwaconshomera. Mumurwanye mushikamye kandi mufite kwizera gukomeye. Muzi yuko bene data bari mu isi muhuje imibabaro. Kandi Imana igira ubuntu bwose yabahamagariye ubwiza bwayo buhoraho buri muri Kristo, izabatunganya rwose ubwayo bakomeze ibongerera imbaraga nimumara kubabazwa akanya gato. Petero wa mbere igice cya 5:8. Umwanzi arakora. Umwanzi ntaryama, niyo mpamvu umwami wacu atubwira ngo tube maso. Tugume mu murongo, ntiduhagarare kwiruka tutaragera aho amarushanwa arangirira. Menya ko mu marushanwa harimo ibibazo uhuriranamo nabyo, ariko komeza wiruke ugume mu murongo. Umwanzi ntaguca intege utaragera aho ugera. Rero bakundwa, ntimujye mu moshyi, ahubwo mwitandukanye n'ikibi cyose. Ntimukabone ikibi ngo mucyite icyiza, n'ikiza ngo mucyite ikibi, kuko umwanzi ari inyuma yanyu, arashaka uwaconshomera mu nzira izo arizo zose. Mushikame mumurwanye mufite kwizera gukomeye. Mwizere Imana iba ari imenya ibyo mukeneye. Muhagarare mushikamye mudatsinzwe, kandi muyoborwe n'umwuka, ntimuyobe cyangwa ngo muhe Satani urwaho. Ibiza mu nzira ntago twabyishoboza, ariko Imana itanga inzira yo kubisohokamo. Bana bato, muri ab'Imana, kandi babandi mwarabanesheje, kuko uri muri mwe aruta uri mu b'isi. Yohana wa mbere igice cya 4:4. Buri munsi mujye mushyira Imana imbere y'ibintu byose, kandi mugendere mu kwizera kugira ngo mugere aho amarushanwa arangirira. Komeza wiruke, ntucike intege. Ndabyumva ibyo waba urimo gucamo byose, ariko ntabwo uri wenyine. Urumva wihebye, yewe n'iby'Imana urumva wabivamo. Wituma umwanzi atsinda ngo aguherane ube mu ruhande rwe. Komeza urwane ukoresheje intwaro yawe yo kwizera. Ahasigaye rero nahawe uko ugomba guhitamo uko wirinda urwana. Iyi ntambara turwana nayo ntigaragara, niyo mu mwuka. Ntiwemerere rero ubwoba ko bukuyobora ngo uve mu byo kwizera. Komeza wizere Imana, injira mu burinzi bwayo, ukomeze uyizere binyuze mu nzira imwe gusa, ari umwana wa Yesu Kristo. Komeza ukurikira Imana yawe, aba ariyo wiringira, aba ariyo ushyira imbere, aba ariyo ugumaho uyinambeho. Mu bigaragara ntitwabona turangiza amarushanwa, ariko komeza wiruke mu byo waba uri gukora byose, haranira kurangiza, kuko vuba bidatinze turagera aho amarushanwa arangirira. Rero bakundwa, ndabingingira kudacika intege, muba abanyembaraga. Nta kindi mugomba gukora, ni ukwizera Imana yonyine, kandi muyumvire, muyubahe, muyihe umwanya, mukore ibishoboka byose, murangize amarushanwa. Nta kigeragezo kibasha kubageraho kitari urusange mu bantu, kandi Imana niyo kwizerwa, kuko itazabakundira kugeragezwa ibiruta ibyo mushobora, ahubwo hamwe n'ikibagerageza izabacira akanzu, kugira ngo mubone uko mubasha kukihanganira. Haleluya! Muhabwe umugisha, muhimbaze Yahuwa.